je squeeze urumva wasuye nyuma akavuga ngo ufite umutwe umeze nk'umutanga niko yakubwiye wese ugo turwa umeze nka Ballon d'Or ndumba na postings ngo ufite abantu 366 urisetsa wigira nkaho ngo byabaye man abantu banje wibuke neza ko nibyo binwa byabaga naravuza uranyumva man naguhanya urabyumva man ndumba nago nafite nago ndagutuka nyazi ko ibyukora ari ibintu byiza ariko naje gusanga wo noneho umeze nkaho man mu mutwe wawe man kuba nta n'umusatsi ufite ubanza nta n'ubwenge ugira man nababira ba influencer zingurube z'umwanda ziriko zikatisha zigira abantu beza zikwereka ko zigukunze ngo zikwereka ko nyine ngo ari abantu badanje man uko mwayobora imihanda muyobora yanyu mugende muyobora imihanda yo mihugu mutuyemo cyasana mukatira umunsi uzaza muri karabaye uzabibona bizakubera bakana nisange nange kumutuka imbobo ngo ni ntuza urumva umuziki yambyinishije nkimara kumenya ko amafaranga yange yagiye ntari buze kubagarura nanone ndacyari kubyina ubu ni cyanga ntago ndi muri studio yes ntago muravugana ku byo gihe amafaranga waya mwoherereza cyangwa nanubwo kinyitaba yarambiye ngo nana gahunda tukigirana babaje n'utu twana tw'udukobwa mu murazana bagashaka kujya mu byamu byo guducumitira mu mihanda mana noneho bamaze kubona ko ari umuvuno Rwanda rwejo rwose umbebi wese nataza yakuye akwereka tako cyasa kwereka wa Rwanda birapfu busa ereka reka ravuga ati ngi kintu cyane nzagisazana cyangwa cyangwa kwereka ababire mpaka bagasaba urumva ikeneye kwereka abantu ese rwo n'urukundo gukunda Rwanda rwejo ngiye mvuka rimwe kandi nzanapfa rimwe uzanabira uzabyibuke ngiye ntago ndye wanyu sinega no kuzaza kurya iwanyu ninashonja barara bazangaburira urumva aho nzaca hose abaniga bazankunda cyasa uzahanyanga nibikureba reka amasuzo ndetse mbifuriza gukomeza kubwa neza mu muri mudukurikiranye muri benshi ndetse mwemeze mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza ndetse mbifuriza kuroha mu karonka muri byose mukora ndetse nabifuriza kuzagira ukwezi kwiza kwa werurwe tugiye gutangira ndetse ukwezi nshaka kujya mwese muzaboniremo amafaranga ndetse muzaboniremo ibyiza bituruka ku mana ngiye nitwa Muhire Jason nige mukomeje kujya mubana nayo umunsi ku munsi kubwa ibiganiro bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment ariho tubarizwa cyangwa se ariho natwe dukorera kansuze abantu bari mu Rwanda abantu bari hanze y'u Rwanda mbona no guha ikaze uyu mujene mubona imbere yacu ya kamera uraho neza wa mujene we fresh bro and fresh kabisa kutuje cyane rabyagenze bite Shaman natoje gutuza tuza ko nabwo ase mundi iminsi turi mudatuje urabona bitagukoraho ako mano nyine umuntu wica ntago ari na ugukiza ibintu bigomba kujya ufite uburyo bica mu bwinshi cyane ntago ibintu birangira mu buryo bumwe nzirimwe ntago ari igerano hose ariko nibyo ndashaka gusanga burya ngo ni harya ngo nzira zose ngo zigera iroma ushaka kuba waca igikondo kagerere Remera wanaca hehe no kumuhimu kagira Remera. Ibintu nk'ibyo ngibyo niko bimeze. Meze neza? Shaman, njye kubya aka kanya ndashima Imana, ababaya barimo warankurikira n'abatarana ibishanga ngo banjye hano bashaka. Mu gihe ibyo bitaraba, urumva, n'ubitekereza wese ahari. Mana ndacyari geng, ndacyari Nyamirambo mu rugo kabisa ndafite amahirwe yo kuba nyihari mu minota ibiri mara. Ariko nubwo twataye ikiganiro ngo abantu babashije kumenya uri we bamenye ngo urinde ukora iki abantu banzi ngende umuhungu w'inyamirambo banyita Mike Mob ngandi producer haba nyine mu producer muri studio ya Ghost Lens Graphic Records studio yitwa Ghost Lens Graphic Records cyose nakorumva Ghost Lens Graphic Records
Kizera ndi nyamirambo kabisa. Shane ndi nyamirambo manega. N'urukundo. Producer akaba yitwa nde? Mike Mob, Mike Mob. Hey. Instagram wasanga kuri Mike Mob official. Ni hose washaje Mike Mob nyine nigeze nankoresha. Numvise ni hari ibintu agiye numva kuri we cyangwa se hari icyo nakwita ngo ni ubugome cyangwa se wagiriwe na bamwe mu bantu bitwa ko bafite izina muri showbiz nyarwanda nshaka kugira ngo udusobanure ndetse tumenye byinshi kuri ibyo kwako nagiye mbona utuvideo dutandukanye numva ari umwe usaba imbabazi ubone ngabo utuvideo dutandukanye mbona nazo kuri imbere nshaka kugira udusobanure kesi yawe iteye gute mana zira ni kopeze ababire b'abanyamakuru mana n'ababire b'influencer zingurube z'umwanda zirigo zikatisha zigira abantu beza zikwereka ko zigukunze ngo zikwereka ko nyine ngo ari abantu badanje mana uko mwayobora iyo mihanda muyobora iyanyu mugende muyobora imihanda yo mihugu mutuyemo cyasano mukatira umunsi uzaza muri karabaye uzabibona bizakuberayo eh bisuranga naho utuye ngiye mana ngiye ho muri karabaye utazana nako ngende umuniga w'ubufu kuburyo nabona nyine ngaruko bikaze ngo mpunge karise ntuye mo bro ahantu aravukiye mama yarambyariye ndahakurira urumva je ndikavukire mana muri karabaye bro urukundo rw'abaturage society nabayemo niyo muri karabaye bampaye urukundo mba nge mana wangisha gukunda umuntu mana wangisha kugira ngo ndeke ubugome wari kumbwira ngo ndahakana karitsi yanjye gute mana niye mpamvu na yindi niye mpamvu uri kuyatumbwira ibyo bintu mana dore ukuntu ibintu biteye ku muntu wamboye ndi gutuka abanyamakuru njyewe Nuwa mbonye na post nzira afite ndonda sembabazi. Nge nago mishukuri, nge naje gusanga nyuma y'igihe n'uwundi, urumva. Nge mvuka rimwe kandi nzanapfa rimwe, uzanabira uzabyibuke. Nge nago ndye wanyu, sinega no kuzaza kurya iwanyu. Nina shonja barara bazangaburira, urumva. Aho nzaca hose abaniga bazankunda, cyase uzananyanga, nibikureba. Abaniga, urumva. Nge wena nafite deal ngende mu producer. Nshaka kujya ngo promoting studio yanjye maze imyaka igera kuri 5 byaranze oya ntago byanze 10 ntago byanze ndakora iryo kosa ntago byanze nge mba muri society y'abantu ntago mba mu ngunzu ntago mba mu nyamanzwa yego nuko naje guhura n'imbisine nyuma nazi ikintu zameze urumva ngewe nkora umuziki maze imyaka ingana imyaka 5 hari indirimbo ngo ntavuze kora ko waryo ugitangira utarafata akariye nyingo yuzure neza Jewe nakoreye amafaranga 170,000 n'icyo gihe cyose. Ibyo ubonye saving. Urara amajoro urara manywa biri gukora. Mane nta studio y'inyamirambo njewe ni hari umproducer muri Kigali utanze. Mu producer akora umuziki. Aba boss ubona inyamirambo anga. Turana amajoro turi mu studio turakora mane. Creativity du creating sound ibintu birenze mane. Ama sound arenze utabahanzi babana bafite talent utakumva ikintu zimeze. Ariko hari ikintu kimwe kirimo aho ngaho aba bantu iyo amaze kubona ko ufite talent ni we muntu wa mbere banga mbere y'abandi bose ahita bakurwanya nani ikintu kimwe wakora shume ibindi kwivuga ko bimvuye ku mutima ibi ngibera byose byabanje kuba hobby yange gukora umuziki ngiye nabikoze mbikunda tu nyuma nza kubigira kariyeri uko nakoraga amafaranga gutyo urumva ngiye nabika ibicere imana nageze mu 700 mfite umuji wanje rero bita Jimmy atuye mu France nyine no muji wanje twakinuraga tu kinene n'ibyari by'abana siri zanzwe urumva yagiye hanze giye mu France nyine yego narabwe mane Jimmy mane ufite igitekerezo nugera ruko bona birakunze abantu uzavuga ati mob tu genda mwibutse reka ngukorere ibyinge byinare tu mushume wanje namuhamagaye mfite 170,000 ndabwigana imana imeze po ngiye meze neza amaze kubona ubucere bukenye murabuye ndabwigana amafaranga aranambwa ati wayabonye ute ndabwigana itu niko byagenze yego mana move yakurikiyeho ngiye natekeje kugira ngo ngiyewe amafaranga yanyatange promoting studio yanjye nabahanzi bari mu bitewe nuko bamaze igihe mbona nta kintu kibari murageraho basi Rwanda rwejo ndi gute ndi kurera nanjye bazagera hano bagera mana bazanyibuke mana avuga ati Mike Mob yarankeneye mana That's love urukundo wampaye nanyiza ragusubiza mikasa sukasa urumva mana ikimara kuba giye nahamagaye umunyamakuru umwe the cat urimbo mbere uko nguvuga ibintu uri inguru urimbo urumva abantu bakumenye bamenye ubugome bwawe
uyu muntu ngenda namamaga ndabuge no ku Instagram naramwandikiye andya sine yanga kunsubiza cha kuri Facebook nje kuri Fibi namutayipingira aransubiza ndabuge ndashaka kugira ngo promote ngire bo ubwo hari ibiganiro byabaye ku handi ndikugana nabandi bantu je squeeze urumva wasuye nyuma akavuga ngo ufite umutwe umeze nk'umutanga niko yakubwiye wese ugo turwomeze nka Ballon d'Or ka urwo turwa uratekereza wowe umuntu utagira urukundo ni gute mana ngiye nza kumenya ko muri gutyo umeze mana abantu bose bamenye ko akazi mukora mana tu kangije abantu benshi kangije abana benshi katwaye buri kimwe twari dufite urumva turi twarihebe mana bitewe n'ibintu mwazanye ngo muri abantu ngo badanje mana nge na numuganirije mwereka diru ndamubwira ni ndashaka kugira ngo man promoting iro byanjye abaniga barambira ati wowe ntari tanga amafaranga hari n'abanyamakuru bandi bakora mu nyamakuru bya leta sindi bavuga amazina urumva kuko ejo bundi nyandiko na ngiye nakirete SMS zimbwira ibintu zatumye mbona yuko ibintu nyine tu birimo n'abantu barenze ngiye ntari nzi tu iyo wiba umuntu wajya kuregera mugenzi ugasangana ishumi yiwe niki koze cyose ugasaba copy yari cawe usanga uruma wako nono waguye mu gaciko k'ababande abaniga barakaye none betona gukora ibintu bya danje wowe kumfungisha kwawe ibyo wakora byose mana mu masaha abiri hanyuma ngiye cyase minota ibiri hanyuma nsigaranye ngiye nzaguhukure ubyitegure ko ngiyewe aho kubimva na aho kubimbwa nabimva ngiye naraganije umuntu ndamurabura ndamubwira ni ndashaka promotinga studio yanjye arambwira ati rero banza witonda abantu bashaka kurya amafaranga ko bazanzwe babikora sinari mbizi ko ngiye biba amafaranga kuko ngiye abaniga twadusanze duhura ama studio mbona ari abantu basanzwe bambwira akazi ko nkabona n'aba influencer nyine afite babaye success sibyo bigira abantu beza nyine ukabona ko ntari bitewe nuko bansanze muri studio ndi gukora umuziki bro nizeye umuntu ahita nshira down nizeye umuntu ugiye ahita nshira down uwo muntu ngewe sinzi ukunabwe ngewe sinzi ukunambwe ibyo bireke urumva ngewe ndamubwira ni urumva ndashaka kugira man promoting ibintu byanjye ntanze amafaranga arambwira ati aba influencer ni abantu bezakora akazi baranaga promoting ngira fresh urumva amafaranga ngewe twahuri mu biryo ngiye gutereza umuntu dekati ibyo bintu umuntu wari wohereje uramuzi n'abantu bari kumwe n'abanyamakuru barenze muri iki gihugu bose barabazi n'abantu ba influencer bazwi muri iki gihugu urumva namuhaye amafaranga miliyoni 1.2M bro uwo muntu yego ngo aze yakugereze kuri dekati ntago ariko yamugezaho aya mafaranga yagomba gushara ingo abantu abanyamakuru bose abona avuze urumva nge ntago nugiye kubavuga amazina abona avuze niko byari bimeze amafaranga agomba kubageraho amafaranga niba abagiye cyatarabagezeho urumva ikintu cyakurikiye nuko mu gitondo nabyuse ngiye mpamagara mu ndavuga ni ese diru wayibonye arambwira ati diru nayibonye none se ikintu kigenda kugira ngo abahanzi banjye nkuzane umuhanzi wa mbere aza akora ama interview nkuko byagenze ko twabiganiriye meze bitu uzi kunesa mbwira ngumva mani mob ugiye nta gahunda afitanye nawe mani ngizo diru zawe zigumanire none imbese rigu ugenda izengura ubwira abantu ngo brother ngo brother ngo brother wabugize umu Jamaica wo mu mifungo yanjye wo bari irukwigira umu Jamaica wo urukwigira umu Jamaica mu mifungo yanjye mana uzi kugira nzabona igihe bicire ku byagenze siko ngiye na Jimmy ngiye yamabaga arambwira ngo ngukona kubonye wasaze mana ngo byagenze bite nakamenya ko ari umufungo wawe bamaze gutamira ngiye nagize n'ubwo kumubwira ngo amafaranga bayariye mana ejo ndi kubona manda muri ndabwira mwana ngiyewe ndakinye kope nabi birapfa man ubimwe na magana biora yikuye umva urukundo man rw'ibyo bintu ngiye nabo bitewe n'abantu bari kumwe nabo man wowe ntago uzi kuba muri studio ukuntu bimera kuva mu gitondo watanze kashi watanze kuri phone watanze muhe buryo kuri kashi ntago byari gukunda bitewe nuko bambwiye ko ibyo bintu ngo bidakunda kandi bitewe nuko abantu ari kumwe nabo urumva ni abantu bakomeye muri icyo gihugu ibintu byose wababwira umeze nk'aho uri kubasaba ngera imeze nk'aho ndi kubinginga umuntu wanciye miliyoni 6 kumuha miliyoni 200,000 urumva ari ibintu byoroshye ese ubwo nanjye icyo nibaza ni iki niba koko baraguciye amafaranga nkayo kandi nawe ukeneye serivisi runaka
kandi iyi minsi kugira ngo umuntu umuheze amafaranga burya niyo yaba ari inote ya 5 burya ugomba kuba mufitanye amasezerano hari ikintu tazi mu muziki rero mana umuntu musangira irindaza muri studio nta kintu sinzi ndikubwira manzi gusobanukiye muri studio kuno babayeho na amafaranga arimo na muntu umwe ufite amafaranga abahanzi bari gwaboroga aho bakoze ibitaramo ntago babishyura zenguka nyamirambo hose mana nkora amatu wangi ya buri gihe mana ndikaraga every time ngende ko nabo basi no cyabigicira kimwe don kugira ngo kore donation y'igiceri kijana kuri ngiye mabona utanze busanzu ukomeye ibiceri twakore mana mandazi twasangiye turi kumwe twarize ubwo muntu kuba ndamutsingize chance kugira ngo dukore ibintu nk'ibyo ngibyo kore gize imana sahubwo akaba tarimo amafaranga abandi bantu twari twarateranyije ubwiyaza kuba harimo nabandi bantu ataranye ngenyine hari kukwanja akana ari kuba nziritse 10 ari kukwanja amanyere se n'ubyumva urumva Man, umuntu mwasangira indazi aho ngo uri kuvuga ngo bigize abahanzi abanyamakuru twabaga turi kumwe ubwo ni Yago rero ntese ubwo numwumva nyine ngiye umva nkurabure umva nkurabure Yago ntese ndi mu nawe niba yiyize ari yize urumva niba yiyize ari yize abari undi muhanzi w'umunyamakuru yaba ari Filipita ntese n'ubyumva nyine icyo ndi kubwira nyine umva ukuntu abantu bigize abantu ngo babami muri game bafite ibintu bakoze umva ukuntu man ibintu birenze urugero njewe narakubwiye ngo mana njye narakubwiye ku muntu utaje nkurikirana agenda ajya ku izina entertainment ni cyane njye kudancisha ibiganiro byanjye nibiboro byose zamvuga ko abaniga bakoze by'ubufu urumva cyase Instagram yanjye urumva agenda re ndumba narapostinze ngo ufite abantu 36 urisetsa wigira nkaho ngo byabaye mana abantu banje wibuke neza ko nibyo bintu byabaga naravuza uranyumva mana naguhanya urabyumva mana Yeye naravuza uranyumva. Ese ndumba no muhaye amafaranga nawe? Ndumba no muntu ataye yatumye abantu bancungera mana. Njye navuze iyo cyanjye kugira ngo ako mana reka nkubaze. Ni gute umva ko wancungera kandi mu kibazo umva kuri umuntu ugira umuntu mwiza ngufasha abantu. Ufasha abantu bayeho. Kandi ngo afashe abantu zikizamuka niko je we nabonye apostle. Zihe ninde muntu ahaye ubuzima. Ndego mbwira ikintu kimwe. Niba nkubwiye ngo sibyo. Ngiye gufasha uri umuhanzi. Sibyo. Nguri umuhanzi. Ngenda gufashe nkuhaye ubuzima nkuhaye iyo modoka kandi tuvuga ngo abanze ngo bahawe imodoka ngo hamaze uzu ubuzima babayemo uzu ibintu by'iplank ari kwabwira abantu wowe nge nibaza n'abantu babaye bahanze yohereza amafaranga ngo yoheze umuntu ukahereza ingurube nk'izi ngo zifata amafaranga zahereza abantu mana ngufasha amafaranga yohereje ngo uyu nguyu ngafasha uyu mwana uzu ibintu mukorera nandi gice cy'icuma sigana aramupyinagaza ni kuvuza uwo mupeti azarinda pfa ako gahinda kagendanye mpaka no mwumvaye ariko nawe byizere umunsi yaguciye urwaho ushandaga swingingire ubyite se ndumba simeruka azamura abitwa abatonalite nabande nabanadi ndakubaza nge nawe nge sinshaka no kumenya ubuzima bwabo bire ko babaye ariko uzarebe neza ubuzima bwabo abantu ngo banadi babayeho nk'abantu cyangwa babaye nk'abantu bishe kuba ariko abantu babazi yuko babaye nyine nk'umustari abone yuri umustari mana ifite cloud uca ku muhanda abantu bose kubaye gutupise badakubwira ati tamo ibiki niki unabicira amafari nari biko mihanda mana urumva uwo muntu bitewe nuko yari yizi ko abantu bamuhaye mu modoka abantu bose bamuzika ari umukire atangira kuba yihishe aterwa ipfu n'uno we yabayewe kubera amafaranga yose boherezaga ngafasha uwo muntu ntago yabonye hano hari indaya ziri ko zivuga ubwami ngo twe dufasha abantu ngo dufasha abantu bahe mana abantu ko buri abantu baraborozi murigomo turya amafaranga iki kintu cyo bita decoy mana nge nabisobanukiye nyuma maze kuriga umufungo wanjye abantu bagenda gafata diko aragenda akazana ururaya kuye mu cyaro urundi rw'umwanda urumva akaruzana muri game man wo karubona ko vuga ati umuniga umufasha umuntu avanye mu cyaro akamuha izina ngiye nkora umuziki noneho mara amajoro n'amasanirwa nicaye muri studio ndi ukreatinga ibintu birenze man icyambere ngiye ndize umuziki sibyo kuri ngiye ndize umuziki hari nk'umuntu none usanga we umuziki ufata nk'ari imano ye ugasanga uwo muntu kuba yatera imbere bitewe n'uko yabyize ibyo bintu abiha agaciro kenshi cyane uzi ikibaho ngaho ahita avuga promotion nicyo kintu cyamugiye gukurikizaho niba umuntu afashe indaya cyangwa se afata umuntu avanye mu migina ahantu hose mu mihanda ahangaha akamuteza imbere akamufasha bikagaragara imbere abantu ko yateye imbere yego mana njye urumva atabigiye koro njye bigiye koroha mana wallahi bigiye koro kuko aramukiniye ndabibonye amuhaye ubuzima atangiye kubaho neza kandi njye mfite ubushobozi kuba nakora n'ibintu birenze biriya kuki nabikora njye kumbe ntabwo amenye umukino w'ibyo bamara gukina irani dikuye bateretse ni umutego uraza wowe ubone kuri ubone vuga ati yamuhaye ubuzima reka nange nze
uzishimeze umufungo wanga giye promote ngira utuboroga bakana nisange nange kumutuka imbobo ngo ni ntuze urumva umuziki yambyinishije nkimara kumenya ko amafaranga yange yagiye ntari buze kubagarura nanu ndacyari kubyina ubu ni cyanga ntago ndi muri studio yes ntago muravugana kuvyo giye amafaranga waya mwoherereza cyangwa nanu ubwo kinyitaba yarambiye ngo nanagahunda tukigirana ibyo se byamwe niki isugungugo mana ubu nakugira chati voice note ngiye phone ndafite amajwi ndafite muri phone watwumvije se basi bagano bataza kugyangura namubeshyira oya nago ndi yamwumvije nawe ndi yakumvije kubera ko ngiye ahango ngiye ari kumbwira ngashaka kundega ngo urandega ndega mana ndega shume ubwo buro kuri kunyifuriza cyerekana duhuriyemo ukabukuru ukumva ko bumera eh ababire bari kubita maduni barimo arakoma amashyimana nge se natanze kino ndi umwana w'Imana cyangwa nge ngoma amashyi ubona ari ibintu bya danje kuba nakwicara hari kuba byambaho nawe byakubaho ubyibuke uyu ngo ni DJ Didiman ngo bigize umungu wabonye ndu Didiman se nawe birimo mani we nagura kumva kuna bari bakoze kope kiziga cya danje mani iyi ni diko bafite cyo bita ngo umuntu umwe nge nabishaje ndabibona bafata umuntu wakamuhereza crown uwo muntu akabereza abandi igishusho kugira ngo abantu bose baze binjiramo ngiye dumba ikintu cyatumye ndakara cyane buriya dumba nago nafite na gahunda yo gutuka yazi ko ibyo ukora ari ibintu byiza ariko naje gusanga wowe noneho umeze nk'aho mani mu mutwe wawe mani kuba nta n'umusatsi ufite ubanza nta n'ubwenge ugira mani umuntu arifata oya ngiye reka nkwereke ntari mani ngiye nuseke sibyo umuntu ni gute yifata mani urumva mane every day umwana w'umuhanzi ufite gahunda yo gukora umuziki mu Kigali arara muri studio nge saa 9 saa 10 nibwo ndyama kandi nkaryama amasaha 2 nkabyuka mpita sura muri studio ndi kumwe n'abahanzi urumva ama freestyle turi dukora amanywa nijoro kugira abahanzi bareko batere imbere wowe ukavuga ngo eh abana noneho bakoze umuziki bashoye amafaranga muri video abana biga metamedia ni menshi mu gihugu bashoye amafaranga muri video muri audio byose ugogo nange mfite amafaranga nakuyeho kubera ko nankorora ubuntu mana nge ndabacharging amafaranga y'imiriro byo twakoresha byose yego bimaze kurenga ibyo ngibyo urajye wicara uravuza turazi ngiye gufasha Rwanda rw'ejo shumi Rwanda rw'ejo no gutumbwira ngo kugira ngo umupostingire biramusaba kugira ngo indirimbo uyifate uyishyire kuri channel yawe account ya amafaranga yose azavamo azajya kuri account yawe kuko abana b'abanyarwanda benshi ntago barasohora ikintu bita ngo Musical distribution na hantu fata sound zawe iyo kuko sound ubundi mu muziki bavuga ngo sound bari copy ntago ageze original sound hajyo copy sound ugasanga ushyize kuri distribution bari gu publishing iyo maze ku publishing amafaranga yose koresha mu gihe hazamo ama ads n'iki byose zi TikTok n'imboga zose ayo ma sound ushyiramo hari ahantu inyungu zose zijemo royalties zose zaje royalty zaje zijya kuri konti y'umuntu cyase email y'umuntu washyize iyo sound bwa mbere yego iyo ni copy ntahandi uzasanga urumva ujya kurusha zamu washyiramo indirimbo ukavuga indirimbo gusa mu magambo bagahita bayimenya cyase washyira sound bagahita bayimenya kira nuko baramaze kuri icyo bita ngo copy ya mbere na icyo bita ngo UNS sinzi ibyo bintu ubizi ni amategeko ukuntu ya publishing sound ibyo bintu byose urujura mu rabeshya abantu rwara bikoze none ushaje ufata ibintu byose credit izintu byose umpeti yakoze urayimo haye man aramubwiye ngo zane ndirimbo ngo kora ko ngiye ngo ufite izina rya danje ngo mbigushyire kuri channel yange inyungu zose ziza zimujyeho ngo usuguru Rwanda rwesha rihe bari kugufasha ngo ari kumufasha Rwanda rwesha rihe ejo nandi uzasanga peti yakoze izina mu gihugu numuhura mu mihanda walaye yambaye bodaboda yaturitse none ikintu kimwe afite man urimo urafasha Rwanda rw'ejo ruhe mana ruhe wowe kuri kubeshya abantu nimufunguke mutwe mumenye ibintu aba bantu nabajura ku rwego hari n'abantu batabizi nabajura mana after ibyo bintu ngende samvuga rero dumba ibintu byawe ntago bikora yego uzagende ku Instagram yawe uzasanga post namubwiye ni niba umuntu koko ari icyo cyasa afasha abantu abasubiza buri bantu bose ubona ntago ari umwanya gusubiza abantu bose ariko abantu bagaragara cyane ubona urabafasha urabasubiza ese ndi mwana uziyafashije ubuzima ukabona ko umwana afite inzu yaguze afite imodoka
kuko numaze imyaka 5 muziki harabo nuje mu mwaka umwe gatabwiye ati ndamuhaye ibaguze modoka abamahaye modoka byagize bite ese yamaze gukye yamaze kureka ku muziki yamaze nkomera nkavuye muri kariyeri za modoka zijya ahita zisumbisha zose naga zisumbisha mana ugasanga nibintu buri wese yakwibaza za modoka ntazi bazihari nubugambo mana wabivugisha ngo murufashe abantu mana babaje n'ututwana twudukobwa mu murazana bagashaka kujya mu byamujye guducumitira mu mihanda mana mwitsimbye ahantu mwigire ejo usasanga dufite amadata dufite base babana dufite kuntu twabigenza mana nge narakubwiye n'ukuri ku Imana wallahi nzagerageza mvuga uko nshoboye ninavaho ndabizi nago nzaramo n'ubundi nzapfa uzaza nawe azaza avuga nk'ibyo ndi kuvuga kandi mfite ikintu natangiye gukora kicye nyine bita ngo protest urumva kigena abantu baba diaspora nibuzi yuko uri umuntu utuye hanze y'igihugu cyase uri umuntu wo mu gihugu ukabuze neza gushaka kugira ngo ufashe abanyagihugu bakora umuziki mbere ya byose banze munye abantu giye guhereza amafaranga ngiye kubashyira hanze abantu bose ndabivuga ndabishyira hanze unyanganyange n'undi ntago mu nkunze ibyo nanize ko muri 10 zanje ntago muri 10 urumva mumenye abantu muhereza amafaranga iyo abantu mutanga amafaranga ugiye gushyira ngo ufite business ugiye gutanga abantu ngo bakwamamarize aba bantu baboroga ku mateleviziyo n'ama Instagram bavuga ubugambo ngo turatanga support na support baguha barakubeshya n'abajuru harimo abagore harimo abagabo bafashe business yo kugera kicara akakubeshya akabeshya abantu mana ngo ngwino ngo turagufasha uramufasha ute uramufata ufi mane n'ikibazo gikomeye none se ubu kano kanya ndumva koko warahemukiye kandi koko ukeneye no kugira ngo urenganurwe ugiye gukora iki mana dore cyo ngiye gukora aka kanya nta bufasha ngiye bw'abantu ngiye tundabona kuko hari 10 yanjye nyine tu yambwiye ko nyine tubishaka kugira ngo nyine tubishobotse ngiye zankandire ubuceri bukenyereza ubuceri bukenya gusa ariko naramubwiye mana ngiye ntago nsaba tu ngiye ntago ndi gusaba kuko ibyambaho nawe byakubaho mana nge ndi gusaba ababire n'amafaranga nyo nshaka ngewe ngiye imyaka 5 ngoze ndi umukozi nge ndi umwana imyaka 25 urumva imyaka ngiye mu myaka 30 aya mafaranga n'abanyagarukana namaze kugira ubuzima bro nge nzatungwa n'ababire banje ku mihanda nge mbayo niyo wanya ngiza kagiye mugi ntago najya down urumva nge ndashaka kugira ngo nsabe aba bantu boreza amafaranga bamenye abantu bahereza n'abantu bashaka gutanga support ku muzi nyarwanda bawutange baza ahantu bagiye kuyahereza ibyo bintu bagiye guhereza abantu bagiye gufata bamenye neza ko byafashwe n'abantu kuko ubu ni ubujura buri ruyo mana ikintu kirenze nuko ibi none ugiye kugira ngo wake umuntu ikiganiro uvuga abanyamakuru bagenzi biwe shume ahita gukatira ahita gukatira ubwo atesha ntago bikora ngiye ntago nago ikiganiro muravuga ababire bagenzi banjye nabi witomba kunyura bakoze ikigare abangaba bose abahanzi uri kubona biri kubazenguruka ahangaba kugira ngo nabanze ari tapu irani ni ibintu bafashe bashyira hariya kugira umwana w'umuhanzi azabeho ameze kuriya atanga amafaranga yego ushobora kwereza urugero rworoshye va mu 2018 wenda ni umwaka wa ejo bundi sibyo va mu 2018 hari ikintu bazanye ikiniga bazanye urumva ngo cyabaga mu nkambi ngo gikina amafilimi ibintu cyakuze murabizi mwese abaturage murabizi sindi bikivuga izina kwanza reka nakivuga yaka barakizanye sinzi uko kiraza cye nje nabonye nta ribi nange ko nari nyiridaje ntaramenya ugwanda mbona kicaye muri game yego kivuga ubugambo urumva abantu bose bakivuza kugira ngo babe nka yaka cyase babone nka umuntu umusaza uzi muri kiraje generation y'abantu bakoraga muzi cyano bari ndakubaza uzi generation y'abana bazimye muri kiraje abantu bakoze umuziki niba aka kanya bari mu bashene man niba bari mu mashene bambitse ibikomo niba ujya kumva ngo baniza abantu mu mihanda kubera iki kariyeri ababyeyi babo babashyigikiyemo ngo bajye gukora umuziki bakanabashoramo amafaranga yarayibwe ntago yigeze agaruka yarahiye kubera iki bagiye muri decoy nankiyo nangiye kugwamo kwanza nanayiguyemo urumva va muri 2019 ugiye muri 2019 haje undi ngo yabonye imibu n'inzoka n'ibikeri mu mazi ngo bitaruka mu gihugu urumva ngatavuga ati ngibiro byavamo ingoma bari kubita bivuge gatabona ngo ngo byabirenze iyo diko yaraje iricara yego shum irakaba
urumva mu gukaba kwayo ababire bakoraga imizi n'icyo gihe baragiye abandi bagiye kwikora ubushakashatsi cyase abandi ba bamwe baranapfuye man na uzahano bari na uzahano bari bro yego na naka kanya 2020 hari uwo bazanye kandi nawe uramuzi indi diko ibateretsemo none kiri cyatungiye mbabara cyane n'ukuntu ngiye nizeye umuntu wazanye none diko ikomeye cyane indaya man ndavuga ngo nyababyeye ngiye ngo ziri mu bicungo ngo nubishaka ngo ataka ngo ngiye ngo ramutse ngo nyatatse ngo nubikore neza ngo nyababyeye ngo nata nkubwira ukuntu ngo tubigenza yego ibicu suizis ibicu rayizi man ibicu rayizi ibicu ugomba kubuyiza utubyeme ikumatira kuyimenya ugomba kubuyiza kubera yuko ibicu yaragiye ifoto zayambaye ubusa igihugu cyose abantu baravuga ngo eh gurwana rongo rurarenze ese ni muvuga ngo uzanye umuntu nkongo kandi ngufasha abana uzanye Rwanda rwejo ugiye kumwe uzi ibintu uri kumwereka umwana ugiye kuvuga mu icyo gihe uzi ibintu ugiye kwereka umwana ugiye kuzamubwa buzima uracyari kuri dumba nimbisire nka zo naba influencer bose ngiye babajura ndi kubavuga ndi kubikubwira buri muntu wese uri ku kiganiro abimenye neza aba bantu nabajura umuntu ari kuzana fata okwe ejo ndi gwana ndi kuri Instagram ndo ndarangiye kubona mbona Arbina, Arbina Sidini, sibyo? Urambe bimuza byina ngewe. Yego. Aha harya rwarusengero arusengero rwari muri hari Nyamirambo Cosmos ni urwa byinagamo. Mbona nono yifotoje nono wa like ni cyatwe retse nyababyeyi urumva? Ibintu byose cik subyumva se? Yikuyemo fo yatweretse. What the f? Nese mbona ibintu birenze man. Nono ho bamaze kubona ko ari umuvuno. Rwanda rwejo rwose umbebi wese nataza yakuya kwereka tako cyasa kwereka wa Rwanda birapfu busa ereka reka ravuga ati ikintu cyane nzagisazana cyangwa cyangwa kwereka ababire mpaka bagasaba urumva ikintu yakoreka abantu ese ugo ni urukundo gukunda Rwanda rwejo ugo ni umuziki uri kwigisha abantu ese ibyo ni byo ndi kuvuga ugiye kwereza abantu ngo bage Ese iyo bintu wundi bubibonere ko numva kuba bibereye muri studio mani iyo uri kuri murandasi wa muri za saa 11 nawe ubwo byutse oya ngiye burari ko ngiye ntanago nakubeshye ngiye singe mfa kuryama tu ngiye ndara muri studio none kare imiziki ndi kwi n'abahungu muri studio mani ngiye nkunda umuziki hari umuji wanje bita Escobar je wundi niwe arimo arambwira ngo Mike Mob ngo urukundo ukunda Ghost Lens studio yawe n'urukundo ukunda Nyamirambo bimaze kuruta urukundo ukunda ubuzima bwawe bwawe kubera yuko mane nange narebye nsanga nyine turimo turamara amajoro menshi turyama tutaryama dukora ibikorwa bya danje kandi mane abantu turi kubihereza abenshi bameze nk'aho bamaze guformatwa mu mitwe ntago bashaka kugira ngo bamanze bamenye ese wundi impamvu y'ibi bintu ni iyihe bagashaka kugira ngo igishusho baguteretse hariya ari cyo ukomeza ukarebaho kandi ndabihamya neza ko genda uve kimironko ujye hehe hari aho Kigali yose ibi bintu abana bose ikintu kimbaza none kimwe n'ukuna abantu bose ibiniga byabaye mapusi ibiniga byose byibigize bipusi nako ushaka kugira ngo ufungure mutwe urebe ni gute wakubita mugenzi wawe urebe ukicara ugaceceka wowe urampize sibyo uri kureba kandi ushumi yange dusangira iminava n'ibiki byose man imara kubibona ibyo bintu ngo reka reka ngo nago nakwa uri pussy as niggas wowe ngufashe na guturitse uri kiniga cy'ikigoryi imana nago uri niniga wo uri niniga y'umwa nibo baniga bizuye hano muri Kigali arabona ko baragukubise barandijije miliyoni yange barayiri ngo ngo mobo ngiswe yasaze mana ngo mobo ngo yasaze bro nge nago nasaze wowe ugira namahirwe kuba tarero byabaye ndabizi neza bari wowe ukumbona nihanganye wowe warakurashatse n'icyo mukajya kumuhiga yaba niga binyemera mu ndabazi iyo umuye muki ijisho rero rwirinde araguhiga na ni gutumbwira ngo uri gufasha umuntu uzanye indaya uzanye abantu baturutse migera ejo none nagiye kubona monaje haje ikindi ese man turi gushaka sound ziri trend ziri international bantu mwumva neza nimufate amajwi y'indirimbo cyangwa imiziki mwakoze mwumve izi ndirimbo abantu baraza no wumvisha abantu ngo nkunda juno ngo banyita ngo ngo juno niwe shiri wanjye mani Rwanda rwejo nje nyikize ku bitugu byanjye mani nje navuze ni ndabizi neza niba nahagurutse sorry gato ndumva ari kumamagara nje niba mpagurutse gatonya aka kanya sibyo ndabizi mfite abaji banjye uyu ni umuntu igawanjye kumamagara urumva
ejo ndi mfite ababire banje bazankurikira mana bazaza kumiga bazambwira ati mana nge nasanze uvuga uri kunabara ugatabara n'umuntu ndanye zazana muri game twatake kuko aba bantu mana ibi bintu babigize nk'akazi n'ukwiba abantu nta kindi barashaka kugira ngo buri muntu wese amene nk'ari ishusho batamubona you know like this ugerageje kugyanga regurya pa birete murangira bahita bamukuramo n'ari kungaje ngo ramfungisha wowe mvungisha fungisha 10 fungisha uburoko abandi barimo bakurangiye mbarushikise ubundishe nawe umunsi umwe nzabukurisha nibikunda ibyo ni ibintu bisanzwe mana nyamirambo nta mwana ukuru adafunzwe ibyo ni tuzi nta mwana ukuru udafunzwe ushaka kugira ngo tugane ku musozi w'ikiganiro cyacu ku giti cya message yawe nkawe ni iyihe wagira abantu bantu yitwa ko wenda ashobora kuba baraguhe mu gihe cyangwa se bakuri ibikire bya nk'uko bivuga ikintu ushaka kugira ngo mvuge no kugira ngo ababiraho bari hose bamenye neza ko ngiye mobu nabazito uzashirwa rukuyabonye nta mafaranga yange ngiye nyishaka barari nibakomeze bayarye mbere ko ngiye ukeneye icyo bakwemereye ngiye nke oya ngeneye kugira ngo ahuri hose bimenye neza ko urazi kwa ntago bari kugama ho ese ni kuzi neza ko mu Rwanda buriya hari amategeko agenga abatuba tugenderaho cyane cyane uko no guteza intambara cyangwa se kuba bana tuka no umuntu kumbaga none yambaga bishobora kuba byahanwa ubeje n'urwana n'umuntu ugasangura afunzwe byo bizagenda bite nange se mbe nkamaje mvuga ngo indangagaciro ngo natojwe mana twe twese twaratojwe twakuriye umuryango usenga nge nago nakuze ndi mubi gutya n'ese ubwo niwajya mu buyobozi ko buhari kugira ngo babakiranure cyangwa se bakurenganure bitewe no iki kintu ubuyobozi bushaka se urashaka kugira ngo ujyane ibimenyetso bihari hari ikintu kiri nyuma hangaho nari kukubwira nago nakurangije iyo nkuru urumva ubuyobozi ashaka kugira ngo ujyane proof zihari zigaragara kandi nazo mfite izo mfite zirahari hari izo mfite ariko izo mfite urumva ntago zuzuye nkuko nzishaka kubera ko aba bantu ndabizi neza na nisa wasanga kirimo kiriwe undi muntu kimubwira ati bikoresha kimukanisha utunyenyeri ngo bikore ntago ninze sekirite y'umutekano w'abanyarwanda ngiye nubaha u Rwanda nuba na sekirite yarwo ngiye ndi umwana w'umunyarwanda nta n'umuntu undusha gukunda u Rwanda ngiye navukiye inaha mana nifuza ko nanahapfira ko hangane mu rugo bro aha ni mu rugo ntago ndusha gukunda abaturage ngiye bandeze nkiri umwana mana abaturage imiryango yagiye ingaburira nkiri muto undusha kubakunda umutekano tubamo ntago tubona ni mwiza turawukunze yego ako mana mushyiremo impuhwe rega nandi kukubwira kuri umunyamakuru ushobora gusanga nandi kukumva ndi kukumva utazakora ibintu nk'ubu niba umuntu avuga ngo ndi umukire ngo ni umuntu urenze akaba atatinya ko uyu muntu w'imbobo nkanjye urara muri studio ntarye ndyama mana ntaza sinjye nduhuka utatinya kunyiba ubwo urumva koko wowe uri kumva ibyo bintu kandi wiyanga ngo umuntu urenze ubwo uri kubaka icy'ubundi ubwo ngo mana Rwanda urwo Rwanda uvuga ngo urwishyiramo ibintu byiza biri hehe ntago nenze ibyo bakoze yego muhindukire muturebe natwe turi abantu mana turi abantu kandi natwe kandi namwe mukeneye gufashwa n'ubundi dukeneye no kubaho mana reka mvuge guke dukeneye kubaho mana yego mugira ubumuntu mana ndasaba abantu bose njye barimo arande bagira umuntu kumva yuko njye wamfasha mana ejo ni duhura nabo ndi mbona uri down nzakwicira mana nzakwicira ubufari nkwicira ubuceri bukenya urumva mukandire nawe menye ko mana Kigali ntatari eh imunsi mana uraye urumva ashura ruhinduranya mana yego nge ibindi kubwira nuko mbibama abantu uto turi ko ngemba mbabona abana banze kugira ngo baba bahemu banze kwibirara banze kugira ngo biba banze gukora ibintu byose bibibaho yemera kugira ngo ahite microphone naramubwiye uwo mwana ngo ngwino ngo saving mana umuziki ni inzu nziza izaguhereza byose ushaka mana ndi gusaba iki kintu umwana wese uzi yuko waba warakoze igikorwa cyiza izo ndirimbo muzizane tuzikomereze tuzishyira ahantu hamwe nyamirambo ngiye nakoze ikintu bita ngo ni community y'abantu twese tubana twakuranye nabwe mujye muzana ibikorwa byanyu sibyo ngiye nzajya nemera mushozi bwanjye mfite ukuntu abantu bandeba ngiye mfite account zirebwa sibyo yego abantu ngiye nzishyiraho barebe ibikorwa byanyu babarebe barebe ibyo mukora mana kuko mufite impano murashoboye ntago ndi kuvuga abangaba kugira ngo uzane ibiceri ngo baka nta mafaranga nzigira nkwaka ngewe ibyo bikorwa uzabizane mbigucu ngiye ntago nzigiye bicuruza nzabikwamamariza inyungu zose zizavamo zizajya kuri konti yawe niba ushaka kugira ngo wigishe ukuntu bamonetize account
cyase ukora cyo bitanga distribution account nzabigukora for free nta kintu zigera nkwaka kandi abizi neza man munsi uzibuka yuko ghost friends cyase mike mob nari neganya ayo man nge nari umukowe wa nyawe man it's a love n'urukundo bro n'utagira urukundo na muntu uzagukunda ake ugiremo mugenzi wawe nika kugereramo nawe giye rikigeze ndi gusaba peti baze ndirimbo zanje afite account kuri Instagram nikambaye nimero ya WhatsApp yego 0785 99 82 32 nikoresha kuri WhatsApp iyi nimero ya WhatsApp wana impamagara ushaka kujya kongi cyo ngufasha aho uri hose umenye wa mpamagara nta kibazo ngiye ndashaka kugira ngo aho uri hose bamwe bitwa ko bariwe buri mwana bagabanye kuri bahejejwe inyuma n'aba bantu bihita ngo nabami b'imihanda bazaze mbaye n'amatoilette yo muri hudu bayatunga mana reka ngushime nize neza ko ubutumwa ushaka kubagezaho bwa bagezeho ndetse kubara nabo bazikubita agashye mana kabajwe nde nago kuboga muri akazoga rero buriye genda kura wetu sha abaniga mana usi umuntu amaze imyaka 5 ari kwiruga beshya abantu baguze indege ubona turi plick man turi bimara ni ikibazo nabyo